Nkorera rero. Wazajyana nyoko se wamusenze. Njye gucunga nyoko se? Gacungwe n'iminsi gahambirwa. Wowe wacunzwe nayo. Umva, njye sunkinishe rero, ibyo tuzadupanga ujye urikuramo ibintu byo kunzanaho umunwa muremure. Mani, twakoze ikosi rimwe nawe Nawe ufite dukora umunwa ikosi rimwe, wowe uragira ngo wanzamura izosi. Nawe ufite umunwa munini. Twaje ku kazi ka leta, none ushaka kurwana nanjye. Ngaho urwana nanjye. Wajya kugikora. Zana agatuza karekare nyine nkwereke. Vana uwo muzosi imbere rero, vana iyo la tête vide, genda. La tête nawe. Kasoki nagukuramo kameza. Nawe. Abagore. Kasoki. Urumva akantu katazi no gushaka amafaranga. Nkayamena. Ukandane wakanda. Wowe. Yasona nyoko. Ariko se aho buri ubundi buri gukina nawe, wari uzi ko ishansiye, iyi shansiye ari njye uyiyobora? Uyobora nde? Wowe. None bangize nde? Sindi fandi? Uzajya ujya kuyobora. None iyi ngofero niyo Ujya nambaye. kuyobora ubutuna bwa sona nyoko, apana kuyobora njyewe. Gatuna amaguru. Umutwe wawe yamuteza ngango. Wowe si ryo umeze nk'ibyo. Reka nkubwire, njyewe ko naba ameze kose ntabwo nsa nk'inyama y'inyoni, ukumva kimbere tugenda ujye. Nawe uzabayo ariko. Wowe waritukuza uri umugabo, ubwo wari urumva ukiri umugabo Uri wumva umuntu ko wabaye umugore. Umuntu w'umufandi agira amagambo. Okay, tugende, jya imbere ujye kunyereka ubwo butuna bw'umugore bufite amashasho. Ubundi se ko usanzwe wiba ko wagira ngo Winkurura nk'ikijerekani. Urakora kuri aya maranka urayazi wowe? Uruhe se? Uzi kugira ngo njye kubona aya maranka warasaze uba Mani, reka muzima. kunduhira mu matwi. Tugende ujye gushaka. Ngo ni wowe. Tugende ujye gushaka amahaho, ureke kubwejagura. Urabwejagura nk'isandi. Gasanda ubusa. Kwa nyoko. Ndari ijoro nta n'igiceri cy'icumi. Ayo mutekano wo barawishyura, bagomba kuwishyura. Twahagaze munsi, twaramutse. Twaramutse nta mafaranga, yigira hino hano. Umutekano imbere. Zana amafaranga, kandi ndabona aya kuramo ngayo. Umutekano imbere. Mwishyuza umutekano. None se urabwejagura ibiki? Wazana amafaranga. Uko umwaka ubwejagura imbwa nkawe. Indemwe. Mbwejagura nti? Indemwe. Mbwejagura gute? Wakabiwe wakishyuye umutekano. Niwe uri kumbwira gutya bana yarara. Jewe? Wowe nyine. Jewe ndarana nawe. Ngaho mba ntabwo niruka. Iki Nahagaze. jewe Nawe ntabwo. uguma aho ngaho. Amafaranga. Amafaranga y'iki? Y'umutekano. Baraye banyibye, mbaho amafaranga Bakwiba y'umutekano. se wowe ntabwo wabonaga? Nta maso ugira? Iki None se babona iki bate? kibyeyi uzi ko kitumva ishyura Utankubita mu mutwe. Igira Ubundi vuba. nanga. Eh? Nanga. Ni inoti y'2000. Gira ibihumbi vuba bibiri vuba. byose. Ragaza ku gasi yakuragaswe mu Uwakwicara se mwayamukuramo? Cyangwa umuntu agutikura. Ntawazi, ariko ngiye kunkubita, turabanza twandikirane niba ngiye kuyagwa cyangwa umeresi yo kukwishyuriraho. Ikintu cyarasazera. Naramaze. Yakubuna umuheto. Karame. None se ntabwo Ngo ubyumva karame. neza ko ari amafaranga dukeneye? Ariko se mukeneye amafaranga mu buhe Gira buryo? vuba vuba, gira. Ubuhe buryo? Se mushaka angahe? Wirindira umutekano wawe. Nutayama ndagusasana. Ariko se reka mbanze nkubaze, ngewe ntimukajye mufatirana abantu uko mubyumva kose. Ziba kapaka. I? Gira vuba. Karame, karame. Ariko Manina amafaranga vuba. N'ubundi urimo umutamiro. Oya, Mukeneye kunyica? Oronoze. Ngo namanura ibunda basi. Oh, ngaho. Mbese mukeneye angahe? Gira vuba. Bibiri byonyine. Basi reka mbabwire. Ariko nimunuke cyangwa mumbwire Gira nabi. vuba vuba. Nyine mba twumvikane. Yego. Wa kinyendaro. Yewe ndarana nawe. Iki ngiki. Nyine umva nkubwire. Kararuhinga karare. Nyine umva nkubwire nyakubwinyowe. Bite byawe? Ubundi unyishyura amafaranga y'umutekano ushinzwe iki? Ngo guki? Ko tutanagutoye mu mudugudu. Subiramo, subiramo. Ikinyendaro. Rogotwa Umuyobozi nanone. ni jyewe, zana amafaranga. Umuyobozi nyereka ikarita we. Ikarita y'ikibazo. Kuraruhinga we, ibintu uvuga urabizi wowe. Nyakugwinyowe nyagura ruhinga wowe mabuno ya nyoko. Nikoze. Nyakumuteka ndashaka kubishyura. Ngo guki? Mwanditse mukamakares nzishyura gutyo gusa se? Tugenda urishyura ku kagari. Nta kibazo, ndabyemera. Nyine uwo musuti wuzunguza. 2000 muri kunyishyuza se? Ntabwo kigomba kurenga hano Nta kidakoze. soni. Gira vuba vuba. Ubwo mushaka ruswa nayo mbahaye iki se? Zigaya se Ni imfunguzo, zifate. Umva. Zifate. Ngo guki? Iri ni ijana. Yewe ni umwanda. Iri ni ijana. Umva. Murayajyanye? Gira vuba vuba. Murayajyanye? Oya, uratora igihe cyagutera. Njye kurani Ayo yagutse igitenge cyayo ukeneye ibiceri kumbaza. 200 se? Ehe, ushaka kunyanyura igitenge wowe? Fata ngaho kijyana. Ushaka kumwereka Ah, umusatsi se? Zinga ibyo zinga nyazinga. Nzinga iki? Zinga Ntabwo ako kabi kawe. mbyemera wowe. Zinga ako kabi. Mukeneye kunsaba iki? Dore uko nambaye ni uku nguku. Nta mafaranga uzi. Nta soni, ntabwo mwanjyana. Njyewe niba mukeneye umutekano muhamagare iki se? Kigeze mu kagari. Njyewe ntabwo najya mu kagari mugihe muri Kigeze mu kagari. kunyenyurira igitenge. Ukuntu ufite Urasetsa. umutwe ukenyera. Gute? Ntabwo nyenyeye nyenyeza cyangwa Nta ibyihorera. udashaka kuzana ibintu by'amida Iby'iki se? by'imitwe minini. Iby'iki? Iyo ni za revenge we. Nkubita naho hasi. Seba nayo usicheze nayo. Nari ubwo bugambo uri kwivugisha njye ntabwo bundeba we. Wagitapagura, wagitapagura. Nawasi. Wagitapagura. Urumva? Nazunguza umuyo tugende. Ujya hehe? Kabiri ni ukugira gute ubasha kwirukanka ubwo ngubwo twagiye Mu kagari. rimwe. Iruka Kigezemo. tujye mu kagari. Mu kagari. Iruka tujye mu kagari. Sawa, twagiye. Kitagucika. Urabona ukuntu rumucitse. Kati.